Aha ni mu mujyi wa Rubavu mu murenge wa Gisenyi mu karere ka Rubavu. Kenshi muri uyu mujyi usanga hari abagore bikoreye amabasi arimo imbuto n'imboga. Ubabonye yibwira ko bavuye guhaha. Nyamara n'abacuruzi bakora ubucuruzi buceriritse kuko ufite igishoro cy'amafaranga menshi ari 10,000 gusa. Aba bagore bavuga ko bahora mu makimbirane iyo kwirirwa bahanganye n'inzego z'umutekano zibabuza gucururiza mu kajagari. Nkaburara ₹5,000 ndaza nkazunguza jana ngombwa nkafata n'iryo deni mu soko nasohoka nangera ku mujyango bakaba baramfashe iyo bamfashe ubwo ni ngombwa ngo ntahe njye kuburara n'umwana akaburara kandi ni ikibazo pe badukorera ubuvugizi njye mwana nda kurwara bwa kuko bamfata buri munsi zaburishire ku munwa Twe ntago twananiranye dushora yacu ntago bigeze baduhereza isoko aho dukorera turagenda gushakisha nka guke bakirigo batwirukankaho n'abafite bitanu nabishoye ibintu bakabifata bakabimena nitwa nyirabaributsa Solange Saizi njyewe ndacuruza bakanyambura buri munsi kandi ibintu ncuruza mba nabyikopesheje amafaranga mbafite yo kwishyura uko babijyana wawe ndo abinkopye mubwira ko babijyane akankopa ibindi akambwira ati ayo nzajya nunguka nzajya mushira gake gake gusa bamwe bavuga ko basaba ubuyobozi ko bwabaye isoko bacururizamo kuko nabo batishimiye kuba mu mibereho nk'iyo basanzwemo kuko bahakura igihombo cyo kuba ibicuruzwa byabo bihora bitwarwa n'inzego z'umutekano bongeraho ko batazaho ibicuruzwa byabo bakwa bijyanwa kuko bakeka ko ababibaka babijyana mu miryango yabo Nago tuzana babitwara. Aravuga ko n'ubwo barabyitwara badasaba. Banubundi barabitwara bageraho ku murenge aho babisuka bakabigabana. Kuko nago bafata ifi ngo bagiye kuyimena munuza nayo barayifata bakabijyana. Bakajya kwira. Eh. Ese ari gihombura nacyo muri ibi ngibi? Nje mpora nacyo cyane nk'ubu ngubu. Maze nk'icyumweru. Buri munsi bari kumfata. Cyo twifuza nuko baduhereza isoko. Bakaduhereza n'ahantu ibyo bari baraduhaye twakoreyemo biranga nk'ubu nge nakoreyemo nkuru ukwezi kose namukiriye mbona nkahomba ubwo birangira n'ubundi ngarutse mu muhanda ubwo rero ugasanga turi guhura n'igihombo tukabona barabifashe barabijyanye nk'ubu ndangije iminsi ngahe bari kubitwara kandi no kwambuka ntago biba biri kudukundera bitewe n'ibyangombwa byinshi ugasanga niba ufite agashoro gakeya ibintu byabaye ibibazo tubona babishyira mu modoka bakatubwira ko babijyanye ku murenge ahantu babigeza ntago tuhazi n'abadaso Ningera gutabara none nijoro ingera gutabara nizo zikora kuko abadasaba amasaha gutaba yageze kumanwaho nabambaye civile niba ari nabo banabijyana ntitunamenye niba ari abadaso kwako babambaye civile Ni mu gihe ubuyobozi bw'umurenge wa Gisenyi buvuga ko bahaye aba bazunguzaji imyanya mu isoko ahubwo bakanga kurijyamo kubera guhunga imisoro naho ku kibazo cy'uko ibyo batswe bijya mu ngo z'abashinzwe umutekano yabihakanye agaragaza ko byangizwa kandi ngo barabikurikirana uyu ni Tuyishime Jean Bosco umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Gisenyi ikibazo koko kirahari kandi turakizi abantu bazunguza hano mu mugi bakora ubucuruzi butemewe ni ikintu n'ubundi impamvu tuvuga ko butemewe ubundi hari umurongo w'ubucuruzi abantu bagomba gutanga umusoro ubu rero kuko bacururiza hanze bazunguza ntibatanga umusoro niyo mpamvu babikora ariko icyemezo cyafashwe ni uko bajya mu masoko nta muntu n'umwe wadusabye umwanya mu isoko ngo twe kuwumuha icyo rero cyo kuvuga ngo hari wabifashe amaze kubifata arabijyana icyo ntabwo gishoboka kiramutse kinabayeho uwarahanwa aba bakora ubucuruzi butemewe bahora bahanganye n'inzego z'umutekano zikorera mu mujyi wa Rubavu rimwe na rimwe akaba n'ababikomerekeramo hiyongereyeho n'ibihombo Patrick Maisha BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda
mbana nubwo budakira narwaye n'igifu cyose n'uruhande ntagira kubwo abayobozi bose nagendaga ncumbagira kubwo ntabasha kugenda no kumanuka nyiranza bamwita Prudentienne no mukecuru mu kigero cy'imyaka 55 y'amavuko avuga ko afite ikibazo cy'ubumuga bw'umubiri ariko nanone kurambika umusaya we n'abuzukuru bikaba ari ikibazo cy'ingutu kuri we avuga ko yatakambiye abadepite muri 2014 ubuyobozi bukamwemerera kumwubakira ngariko kuva abadepite bahashingura ibirenge bisa naho ntacyo ubutegetsi bwakoze nyuma yuko yari ari mu nzu imeze nabi bari bashingiyeho bavuga ko agomba kubakirwa yaje gutwarwa n'ibiza mu 2021 ngo ubuyobozi bumusaba ko yakagombye gushaka umuganda akubaka ihangari ubuyobozi bukaba bwamuhisakaro ngariko kuva 2021 kugeza magingo naya nani batirye umuti yari yahabwa natangiye kujya ku rutonde rw'abantu bazubakirwa 2014 mbihawe n'abadepute bari baje kudusura mu kagari ka Buhiza ibyo byararangiye igihe kirarangira 2021 nasohotse ku rutonde rwaturutse ku karere k'abantu bazubakirwa muri bari abasenyiwe n'ibiza bose twari turi kumwe abari bari mu mashuri nibo bahaye amabati noneho hari abadepite bari bagiye kuza muri 2011 bari baje kujya kuza gusura kagari ka Buhiza icyo gihe bagarukira ku mashuri y'Inyakabungo ari abubatse makuru ubwo noneho umuyobozi wari uriho ahita ambwira ati yitwaga Hirwe Ephraim ahita ambwira mu nama njyanama y'akagari yose arambwira ati mukecuru genda kubera ko tuzubakira abantu benshi niba wabona uko wabona wazamura inzu genda uhita uzamura inzu noneho twebwe tuzaguha amabati kugira ngo byihute ubwo nshaka nshuti n'abavandimwe bampumusanze hari muhe mwaka ubwo 2021 ejo bundi abantu bose bubakirwa n'abasenyewe n'ibiza nasohotse ku rutonde rwaturutse ku karere n'umuyobozi w'umudugudu niwe wabanje urwo rutonde ngo wabanje ruza mu mudugudu ruriho abantu bazubakirwa nanjye ndarubona mpita nubakisha amatafari bahita bambwira ati zamura inzu kuri ubu ngacumbitse barimo kumusohora kuko inzu yacumbikiwemo n'umugiraneza nayo ngo yamaze gushyirwa ku isoko uwayiguze akaba agomba kuza gufata imitungo yaguze none rero ubu icyo nsaba ndashaka ko ubu inzego zo hejuru zandengana nanjye nkabasha kubona haba nanjye nkabona isakara anatabarizwa n'abaturanyi be ngo bitewe n'uko ubu buzima bumazemo igihe kitari gito kandi ubuyobozi uko busimburana mu murenge wa Jari bukamwizeza ko agiye guhabwa isakaro ngo ryahe ryo kajya no mukecuru turaturanye cyane no umuntu usembera ariko tukababazwa n'uko tubona inzu ye ibayeho gutyo twebwe twabuze n'isakaro ngo tube byibura twaza tukamuha muganda nubwo hasi tubona yagize twabumba n'udutafari n'iki tukamwubakira ariko nawe akabona inzu yo kubamo nk'uko nako dutuye iyo asembera nyagirwa agira gutaza ati ndaryamahindagira nte n'umuntu utishoboye ugize gute kandi twe nk'abaturage nta bushobozi dufite ngo twamufasha leta yo hejuru rero mwadutabariza ikagira ikintu yadufasha kuri uno mukecuru kuko ni uwacu abayeho nabi n'umuntu w'umukene utagira ikintu kimutunze ariko nuko baba aramwemereye ko yubaka akoresha uko ashoboye akora ibyo ashoboye ategereza amabati arayabura ahubwo bigeze hagati nuko atubwira ngo baramubwiye ngo iwe hatuye ikidendezi cy'amazi kandi tukabona nta kidendezi cy'amazi gihari natwe byaratuyobeye rwose ikintu cyabiteye impamvu zabiteye twamutabariza nyine bakamufasha kandi urabona ko iyi nzu none banayisakara hasi ubona ko yashize yararanye bizasaba none kujya kuyisana bakahitanya bundi bushya kwekin twazamufasha wenda nk'abaturage kwa mu mugana niwe bakayunya bakayisubiramo leta reka muhitenye nk'amuhisakaro Nyiramisago Françoise ni umuyobozi w'uyu mudugudu nawe ashimangira ko bakoze raporo zirenze imwe bakazishyikiriza ubuyobozi kugira ngo uyu muturage abe yahabwa isakaro ngariko nabaho bipira ntago bahaze mu mukecuru mu by'ukuri yubatse kera hashije igihe ariko yabuze isakaro inzego twarazimenyesheje ariko tugira ubuntu mwamuha isakaro kuko n'imiganda abaturage twayimuha agakora ibisigaye mu busanzwe bayihate mu busanzwe ni umukene aracumbitse na nubwo abasha kwikodeshereza baramucumbikira na ubukode yabona ngo yakwikodeshereza ariko
baba namwirukana mu nzu ariko tukabura aho tumushyira. Ibi byatumye tuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Gasabo wungirije Bwana Mudaheranwa Regis, atubwira ko ari muri konji, ariko ashimangira ko ikibazo cy'isakaro ry'uyu muturage ngo nawe ubwe yari mwihera ku giti cye. Binyereke ntabyo nzi. Yego. Muyamabate yenda yamwihera none unyereke izo promises zaba yari kuko ayo makuru ubwo ntabwo nari nyaza. So nabo kwabura amabaturo y'umuturage arahari yenyene kumenya ninde wabimusezeranije ryari ese wabajije umukuru w'umudugudu nangwa se umuyobozi w'akagara kubwira iki kuko ntabwo twigeze tubura amabati yuko twafashe umuturage rwose turabikora muri human security kandi twabikoreye abantu benshi uwo ngo rero niba bari bamaze no kuzamura ntabwo rwose ikibazo cyakabaye amabati icyo kibare nk'icyarangiye niba ibyo avuga ari ukuri. Kuri iki kibazo cya nyina nzaba mwita Prudentienne ubwo kiraba gihawe umurongo akaba yahabwa isakaro agatura agatekana nk'abandi banyarwanda tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Jali wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi.